Wenda reka nkubwire. Kimbwira. Ikintu kimwe cyose nk'iyo twagiye muri Korea buriya nta kindi kiba cyatujyanye, ni uguhangana n'abantu babo. Uzi noneho twige iyo noneho twige kugira ngo wumve urwego turi, twige tujya mu Bushinwa, kandi urabizi mu Bushinwa niho havutse ibintu bya karate, urumva? Noneho ikintu gishimisha master wanjye rero, sibyo, ikintu kimushimisha kandi kikanamunezeza, sibyo, iyo afashe Abanyakoreya akavukira akavuga ati: Muri bane mwebwe mwataka uwo Munyarwanda, umva ndabakubita nkabashyira ku isosi, nkabakaranga, nkabafinya." Urabona Urumva we ntabyo. Urabona abo bita banuze, bari abakurikira mu birere babita banuze, Abashawurini, Abashawurini. Abashawurini. Urabona iyo bagiye kurwana bagendera mu bicu. Ubwo urumva rero wenda nakurenze igendera mu bicu, iyo uzi yongeye kubakubita baza ari nk'abarirwa mu biti bakoreranye. Uzi ukuntu banyuzanyuzamo? Abayapani bita abamayura Abayapani babamo. Bariya ndabakubita, uri kumva ubundi bafata nk'indwanyi ya mbere wanjye. Reka rero nkubwire, tureba bari Abashawurini. Ibintu nabakorera, nari ngiye gupasinga muri dan, nari mfite umukara na dan 8, noneho baramama ari 7, bamaye Abashawurini ari 7, narabanyuzanyujeho. Uzi ukuntu nabanyuzanyujeho? Ibyo uvuga we ntabyo uzi, waravuga ngo wararwanye. We Abantu ubundi nkatwe reka tuba nkubwire, reka twararwanye. nkubwire sha. Noneho rero ejo bundi, sibyo, nagiye kumva numva ngo havutse akabazo, sibyo, ngo bagiye gutumira ngo indwanyi ngo ziri mu zambere, ngo nyine hari havutse akabazo k'ukuntu nyine ari Shababu banza yari bateye. Tuvuge tugenda. Barambwira ati: "Ngwino." Uzi ibintu nabakoreye? Naragiye, ubwo ngubwo nahise mfata indege yihuse mba ndagiye. Bari kumva nararwanaga, reka nkubwire, narabakubise. Hakuze icyo bita gukosora umuntu. Uzi gukwepa amasasu, ibigerenade n'imyambisha? Vuga ati za burende zituri hejuru tukanazikwepesha. Reka mwana twubake ikiri muri iyi nzira, reka twicire muri iyi nzira, niyo ya hafi. Iyi nzira? Iyi nzira nye, ese urabona ko waca muri iyi ngiyi ni iya kure tu ducanga kugira ngo tugeze kuri staff ababyeyi badutumye aha ngaha. Ariko ushaka numvise hano ngo baca n'ama Baca amashu se? Ntabwo wowe wambwiye ko uzi kurwana, mu kuba baca amafaranga ibyo nta kintu bivuze. Ariko mwana nyine njye ndanakubita, ngwino tugende. Wowe nyine ducanga tu. Kandi ibintu wamaze kare winjiye, umaze kare winjira ngo ubu bashobora kudutema. Muhagarare aho ngaho, muhagarare. Muvaye mukajya. Stop, stop. Abana mufite n'umutwe bwiza. Aya mashu ni meza kabisa. Aya mashu ni meza kabisa, washaka kwirukanka. Bose araduhemba yuzuye kabisa. Dukeneye wagicucu, uzi ko ari ku mutwe ari wadukeneye. Harya koko. Turakora iki se mwana? Mwese wambwiye se kuzikaraga? Ngo zikongofe mu Mwana njye nazo ibi bigoryi biri kuvuga ikira. Ibi bijama biratwika. Ndabishe rero. Ndabishe. Muratana ibimbu no munsi gusa. Reka mbabwire. Fata konga kusha, fata konga kore. Hamagara sha boss, hamagara boss sha, hamagara boss, hamagara boss atubwire ibintu niba turi bwaze kubijyana na bino bihimba byabo. Ku neza tubabwire. Turajyana na bino bihimba byabo cyangwa turajyana imitwe? Banza ushyire igikapu hasi kwanza. Kwanza. Dufite n'ibinyama twanabijyana hariya. Igikapu cye habwo, icara hasi. Mucare mbabwire mani. Njye nanicariye. Mwicare hasi uko mbibona. Mbibona. Ibi bintu bifite n'inyama, ibi two tuzabigurisha, ibinyama byabyo nabyo tuzabirya, nta bintu zo kugira. Uri muri ipanga se abantu b'abasitari, ariko nta nubwo ushaka kwicara hasi sha, nta nubwo ushaka kwicara hasi, nta nubwo ushaka kwicara hasi. Cyangwa mwamukeneye? Yego boss. Sama busa. Dufite indobo ebyiri n'amabasi abiri. Ariko ni nk'imitwe 20 n'ingano, nizere ko 25 igeramo. Iragera muri 7 ahubwo. Ubwo wongera hano ubwo ni 28. Bose turimo turabona N'uyu ni 9. Ako se mwana muri nimbwa. Uyu nguyu afite niba gutera umuntu nkanjye mufite ibintu bingana gutyo, abantu nkatwe nyine tunangana gutya, mwe mufite ibintu binangana gutyo, si ibyo kubicisha munangana gutyo. Dore ngiki mwebwe reka mbabwire, mujye ku ruhande haza umwe bakubitegewe urumva. Ukeka yuko kano gatwe kataroba ingona neza do, aka ngaka karoba ingona neza. Yaza. Urimo urakokinga natwe tuyarenga urebe. Ni haza umwe mujye ku murongo. Reka tujye turebe wangu, reka tujye turebe akajama kugira akagabo kubitegewe warashe dushaka kujyana. Niriya shiko riducitera. Reka ririya ni iryacu, reka nze nkwereke. Nibyo reka mbabwire rero mwebwe nk'abantu b'abagabo, sibyo? Nk'abantu b'abagabo mwebwe mureke kwisheta gutya, mujye ku murongo jewe, sibyo? Bankubita umwe umwe mwegeka muvunagura mugira inyanyu. Nibyo ushaka? Jewe nibyo nshaka. Turabikora. Jewe mujye ku murongo, mujye ku murongo, mujye ku murongo, mujye kuranda. Reka muri gakuri mwana gakubise. Mwebwe nimujye ku murongo jewe mbakubite mujye aho ruguru. Mwebwe reka mbereke nimujye aho ruguru mwebwe ntimurikomeretse. Ko se murohereza ibawusa nyiri jewe ubwo genda uva mwana kuza wowe uze kuza, sibyo? Wenda uri gutabara kuko genda bizi neza ko ndi bubanderere nabi. Noneho bivuze yuko wowe wamabye. Nagupobye. Reka twe tugukubita akana kabanze kakwemeze tu, kagushyire ku murongo kuko ufite ibikoma byinshi cyane. Tabura. Manuka bro. Banza urangize umuntu. Ariko man, wa murambo ko nka utaye hariya hirya iyo muzana tukawukatira hano. Wewe ntugira ikibazo, banza wereke uwo muntu. Ndakoresha ubuhirisi. Ntacyo reka ngutize. Sishobora ko ufashisha ko ugiye kwica ingurube ma. Ahubwo nta arebe neza ntaryangiza. Ishusi. Nari ubwo ndakubita uri kuyemo. Wowe uraza kuyikaraga rimwe mpita nkudepose. Bagiye. Wereka nkubwize ukuri, sibyo? Mwereka ariko tubanza twubahane imbere ya byose. Sibyo? Buriya iyo abakungu fumani bagiye kurwana. Reka noneho nanjye banza kiri shoka hasi. Nubundi niho handi. Muze noneho twubahane nk'abantu b'indwanyi. Reka dushyire intwaro hasi, ubundi se ko akakoroshye cyane. Nk'abantu b'indwanyi. Akakaroroshye bro. Twebwe nk'abantu b'indwanyi. Muri kumva? Njye mbakubite jye nk'indwanyi, urumva? Noneho nyishyire hasi. Noneho nyishyire hasi. Jewe. Barazana baraguha ibosa ngo wapi. Baguzanira undi ngamashoka. Umva reka njye mbanze nkwikubitire. Reka mbanze nyishyire hasi. Ngugire mwasasi. Umva abashawuri ni 20 jye narabakwicaga baguruka no mu biti. Mubaye inzira boss abanze yikize kano gasuzuguro. Ni n'ubwa mbere. Abanze yikize kano gasuzuguro. Tukukubeshye ni n'ubwa mbere ngiye kurwana n'umudamu. Noneho ndahita mwifasha nkwereke. Nagukiriye. Tuma ibiro nk'ibyimbe basha wakubita amabuja wowe. Mukubite. Ibiro nk'ibyimbe bakabisa. Mu mavuba. Kubirana mu ekanze nkwereke. Kice mabuja. Mabuja kice. Yewe we. Gatsi tuze turebe. Mabuja turamwiza. Haguruka. Garuka ubwo we noneho ndanakwica. Reka mabuja ahita amwicira noneho. Bakumfasha ndakwicira garuka. Witonze genda. Garuka. Mabuja wacu arakwica. Garuka. Ahatira wagize amahirwe sinakwiga umugiro wo gukuramo uwahanga. Urivura niho handi turakwica. Urabeshya barakurobora wawe. Uriyomoye. Uriyomoye nushaka wishishura. Mwebwe ubundi reka mutere boss. Ako ubundi reka mbanze nkubaze, reka mbanze nkubaze. Si wowe boss, si wowe boss waba ngaha. Si wowe boss. Niwe mabuja wawe. Ese ubu reka rero nkubwire wowe, urabizi none nshobora kuba nafashe ikoze ugasanga ndagukubise ndanakwisha utaranabahemba. Si wasanga utaranabahemba nawe uku kwezi. Uba wijyana uzane kamwe k'ikarakasaka n'ubushoka. Uraho nzajya ndepoza umutwe hasi. Mabuja ibyo avuga ni ukuri. Ndakoresha ishoka. Koresha ibipfunsi. Koresha ibipfunsi. Koresha tugiye kujya hasi twubahane nk'abantu muri indwanyi. Yego muri zo. Twubahane nk'abantu b'indwanyi. We Ubusuka uko ni ukuboko. Uko kuboko. Kumeze nka za ntabwo zo Mwebwe mu itado. ndabakubita nshinge bodaboda wanjye. Tugerageze turebe. Muze tubanze dusengere. Tubanze twubahane. Kubahana. Twagiye. Tugiye kubahana. Mubonane dusenge. Mwamaze kunama. Wa gicucu, duka, uzi ko bazanye n'ubuhiri n'amashoka. Duka wa gicucu, tugende. Duka.